nukuvuga ngo nawe ubishaka uramubwira ubwo umugore yabwira umugabo ati mya why not akabigenza akabivuga mu buryo nta soni biteye niswe cyo abagore bagira isoni nyine sinzi niba baba batumva ko nyine ari uburenganzira bwawo niba bumva ko ari ugusambana nyine izo soni z'abagore nizo nshaka gukuraho first time ituru ya mbere ku mugabo nako kanya kubera ko nubundi abameze nkaho birangira vuba kibumbiro cya panyamazi yego birangira vuba ko kanya noneho kenshi yari wa mugore utaraactive cyangwa ngo agire icyo abwira umugabo niba arangije we yumva ariho akitangira yego gatanu rero niho nshaka gusoreza ntimukemane keretse ahari mwasezeranye igihe kugira ngo mubone uburyo bwo gusenga kandi mwongere guhura satani atabagerageresheje iruba ry'imibiri yanyu amen ako kantu ntabwo nari nkazi tujya tuvuga ngo kanaka yaranyimye ntabwo nari nzi ko muri Bible ngo ntimukimane bibamo yego jara nta kintu bibiri itavuga yego rero ntimukimane ntabwo ari ukimana ibiryo ntabwo ari ukimana imyenda si amafaranga ntimukimane imibiri iyo birivuga umubiri bivuga igitsina igira ikinyabupfura yego niba ugira ibibazo byo kubabara umugongo ibikanu mu mavi cyangwa se ukaba waragize ikibazo cya pararize ukaba utakibasha gukora siporo ndetse n'izindi ndwara zifata ingingo humura kuko genuine kunga therapy ari igisubizo cyo kuvura bene ibi bibazo mu gihe cy'ibyumweru 2 gusa ukaba ukize neza. Genuine kunga ni abahanga bazobereye mu kwifashisha ubuvuzi bwa massage no kunga bijyanye n'igihe hifashishijwe tekinike mpuzamahanga. Sura iki kigo ku mashami yacyo ya Kimironko ndetse no ku Gishushu hafi y'akarere ka Gasabo bagukize mu gihe gito cyane usubirana ubuzima bwiza. Genuine kunga therapy, ubuzima bwawe ni inshingano zacu. Ikaze mu kiganiro inkuru yanjye, ikaze muri Sante Park Jardin nziza hano mu mujyi wa Kigali. Twagiye mu yindi nguni nziza, hano ni mu nzu muri Sante Park, hano rwose ushobora kuruhukira. Ndi kumwe na wa mubyeyi mwakunze, ndi kumwe na wa mubyeyi mwagaragarije urukundo rudasanzwe. Gina umuhamya wabyo kuko numwe mu bantu tuganira bakagira commentaire ziri very positive nziza pe kubera ibiganiro bye, kubera ubuhamya bwe ndetse n'uburyo abutanga mu bwenge bwinshi cyane. Mama Queen nguhaye ikaze. Urakoze je. Ndagutomoye. Uranomoye numva nyine bimpaye motivation. Urakoze cyane. Yego, urakoze nawe, warakoze nanone kwitanga ku bana natwe mu biganiro by'umwihariko ukubaka benshi, ukubaka ingo nyinshi cyane, ari nabo bagenda babigaragaza cyane muri commentaire. Yego. Uyu munsi turaza kugaruka ku byerekeranye n'urushako n'urugo, ariko none hahandi twita ngo ni inkingi y'urugo. Reka mbyite ngo inkingi ya mwamba y'urugo, nk'uko abashakashatsi benshi bagenda babigaragaza, ariko abenshi bagatinya kubigarukaho bitewe n'impamvu runaka. N'abajya gutandukana bati ntatanga ifunguro, kandi wenda ashaka kuvuga ko wenda mu gitanda bitameze neza. Ibyo ngibyo twagiye tubyumva ahantu hatandukanye. Uyu munsi turaza kubigarukaho rero ibyo ngibyo twita ko ari inkingi ya mwamba y'urugo. Mbere yuko tubibabwira reka mbanze bwabwiye ku bantu mwifuza guhahira hanze y'u Rwanda, nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu Bushinwa cyangwa Dubai, bifuza kugura telefone ya iPhone 14 yaba ari Max Pro ndetse n'izindi zitandukanye, ushobora guhamagara iguriro kuri 0781816180, ubundi bakayikuzanira mu buryo bwihuse cyane. Nabo umugabo wo guhamya ko ari abantu bakora neza kandi bakuzaniye ibintu bya karite, icyo watumye nicyo baguha. Mama Queen, tugaye ikaze mu kiganiro nanone. Reka tugaruke kuri iyo nkingi ya mwamba, kuki ubundi ibyo nibyo numvise, sinzi niba nawe ari kubyemera. Kuki bakunda kuvuga ko mu gitanda cyangwa gutera akabariro kw'abashakanye, reka mbitangire gutyo, bavuga ko ari iyo nkingi ya mwamba. Urakoze je. Urakoze, mbanje gushimira abantu bo ku nkuru yanjye, muri imfura mwarampamagaye cyane, mwangisha inama nyinshi. Abagore barababaye, abagabo barababaye, abana barababaye. Rero
nabonye barabohokeye kumpamagara no kungisha inama kandi ndashimira Imana ko kandi subiremo ndashimira Imana ko impa amagambo cyangwa ubwenge cyangwa ubuhanga bwo gufasha abantu ku isi yose rero ibyo mbanje kubishimira Imana ariko nanone warumbaje uti kuki akabariro cyangwa imibonano kuki bavuga ko ariyo nkingi ya mwamba y'urugo wamfashe Gerard nkasoma icyanditswe nta kibazo mu makwi ndumvuga butumwa yego no kuzajya umbabarira kuko ni nabyo kuko urumva kuvuga ibintu bidafite fact cyangwa bidafite wenda n'inyandiko nabyo ni ikindi kibazo hari icyo byongera cyane cyane kubemera n'abatemera burya Bible nabwo ushaka kuyifata nk'igitabo cy'amateka abemera baremera kandi ni benshi n'abatemera sinzi n'abatemera ijambo ry'Imana ariko abantu benshi umubare mwinshi bemera ijambo ry'Imana yego reka dusome mu Bakorinto ba mbere ibice 7 kamere ku murongo wa 2 nihute cyane ngo ariko kubwo kwirinda gusambana umugabo wese agire uwe mugore yego n'umugore wese agire uwe mugabo ku murongo wa 3 umugabo ahe umugore we ibimukwiriye kandi n'umugore nawe abigenze atyo ku mugabo we ku murongo wa 4 ngo kuko umugore adatwara umubiri we ahubwo utwarwa n'umugabo we kandi n'umugore nawe adatwara umubiri we ahubwo utwarwa n'umugabo we wa 5 rero niho nshaka gusoreza ntimukimane keretse ahari mwasezeranye igihe kugira ngo mubone uburyo bwo gusenga kandi mwongere guhura Satani atabagerageresheje iruba ry'imibiri yanyu amen ako kantu ntabwo nari nkazi tujya tuvuga ngo kanaka yaranyimye ntabwo nari nzi ko muri Bible ngo ntimukimane bibamo yego jara nta kintu Bible itavuga yego ibyo ubona byose muri ubu buzima byose yego abantu bagiye bubaha rino jambo ry'Imana nta nubwo habaho ibigande nta nubwo habaho gereza nta nubwo habaho amategeko hano yego ni ukuvuga ngo ibintu byose byaba byiza rero ntimukimane ntabwo ari kwimana ibiryo ntabwo ari kwimana imyenda si amafaranga ntimukimane imibiri ko Bibiliya iravuze ngo iyo abantu bahuye bagahuza ibitsina iyo birivuga umubiri bivuga igitsina igira ikinyabupfura none iyo abantu bahuye bagahuza imibiri cyangwa ibitsina ntago umubiri wawe we mugore uba ukiri uwawe n'uwo mugabo ntuba ukiri uwe ahubwo muba mwabaye umwe Bibiliya handi ntasomye irambwira ngo niyo mpamvu umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata ngo bombi bakaba batakiriwe ahubwo babaye umwe rero impamvu iriya ngingo ariyo nyamukuru icyambere nuko imibonano niyihuza umugore n'umugabo bakaba umwe byaratubyara abana ntabwo birirambwira ko ndi umwe n'umwana kandi mutwita amezi 9 amaraso yanjye ibintu byose bifurowingira mu bye arya kubera ibyo nariye urumva ariko biriya ntirambwira ko ndi umwe nawe ariko imibonano igira umuntu umwe n'undi bivuze ngo abantu basambana n'abantu benshi ushaka kuba umwe n'abantu benshi ukuvuga ngo icyo kibazo ni cyiza uba uriho ukorana ibihango n'abantu benshi yego ku buryo bishobora kukugiraho ingaruka mbi iki cyaha reka nkivugeho iyo ugikorana n'umuntu mutashakanye gusambana buriya muri Bibiliya nta bintu ngo friendship ibiki niba uhuza igitsina n'uwo mutashakanye ubusambana kandi ubuhuza amaraso n'abantu benshi ubukorana ibihango n'abantu benshi twebwe tuvuga ko ari ugenda ukuramo imyuka y'ubucamuke n'ubusazi n'uburara Bibiliya avuga ngo ni icyaha Imana yanga urunuka gikorerwa imbere mu mubiri yego urumva uburi ni contact n'abantu batandukanye ari ikizira ku Mana yego ku buryo bikugiraho ingaruka z'umuvumo byagenewe umugore n'umugabo bashakanye birofisha kandi ibyo nta wabihindura mama Queen mu rugo haribwo wenda dushobora kuba twavuga ko
ari ikibazo gikomeye cyane hagati y'umugabo n'umugore, bijya biba ikibazo ko umwe yima undi nk'uko Bible ibivuga. Wenda n'ibyo ubona experience wenda y'ibyo ugenda uhura nabyo cyane cyane ku bantu baguhamagara bakubwira bati wenda sinzi niba baguhamagara kubaza niba byaranze mu rugo iwabo, wenda ibyo gutera akabariro wenda umugore akabyanga cyangwa umugabo akabyanga cyane ko utangiye kuri iryo jambo bivuga ngo nimukimane. Urumva ku nkuru yanjye n'ahandi hose no ku isanamitima yanjye nigishaho ingo, nkuye n'abantu benshi cyane cyane abagabo. Yego. Kuri icyo kintu mpamagarwa n'abagabo benshi, kandi abagabo burya ntibakunda kuvuga. Twebwe tujya no kuri YouTube tukavuga tukagisha inama, tukajya kwa paseri, tukajya n'ahandi. Yego. Ariko umugabo kugira ngo azavuge icyo kintu biragoye. Ari nacyo nshimana ngo barabohotse noneho barambwira ibibazo bafite mu ngo. Ni ukuvuga ngo niba apfuye gato n'umugore we akantu nka twa tundi njya mvuga duto abantu bapfa dusanzwe, ubwo umugore arabigira iturufu yo kumwima umubiri we. Yego. Agashaka ngo babanze bicare bakore mu kutano bakemure ka kabazo kabaye, n'umugabo yaje atakibuka, hanyuma abonamo bitari ibyo ntabwo bishoboka. Nese mu by'ukuri umugore kuki yakwitanga bitameze neza, ngo atange atameze neza? Arwaye se? Ashobora atarwaye ku mutwe atameze neza, wenda bapfuye ibyo ngibyo uri kuvuga. Njyewe ukuntu mbibona n'ukuntu nabigenzuye maze igihe nigisha ingo, nigisha imiryango, ntabwo umugore bigenda gutyo kubera ko atameze neza. Okay, ari indwara twabyumvikana, wenda atwite nabwo arwaye twabyumva. Yego. Gutwita ntabwo bibuza imibonano, n'abaganga barabyemera. Yego. Kereka arwaye. Hanyuma ikibimutera abagore imibiri yabo, njya nkunda kubivuga, igikunda kuba dominant ku mibonano kubera hormones. Uko Imana yaturemye, hormones z'abagore ku mibonano si bose. Yego. Hari hormones za accumulating mu gihe cya sex, izongera uburyohe, izikora mu maraso, izikora mu bwonko. Yego. Hari igihe rero usanga abagore bafite hormones nko kuri 90% ziri dormant. Yego. Ku buryo nta bushake agira, kereka handi umugabo mwinginze amuterese, amuteye imitoma, nibwo umubiri ubyumva. Kubera rero ko imibiri itabarushya, itabaderanje, itanabaremerera, yumva ari ibintu bakora muri leisure time cyangwa muri weekend cyangwa basohotse, nabwo bamwinginze cyane, bamuteruye, urabyumva. Yego. Ariko abagabo bo ntabwo ariko bateye. Umugabo utarwaye muzima aba ari active kuri icyo kintu. Isaha n'isaba bishaka. Hormone zize ziba zaka. Umubiri we ni kuremye, niwo munezero we, nibyo byishimo bye, imitsi ye iyo yabishatse igondwa na sex. Yego. Kuvuga ngo yabishatse, uzi ko umubiri uba stiff, kadukoresha umubiri kuko Bibiliya nayo iba yaduhaye ikibonezamvugo cyiza. Yego. Iyo yabishatse umubiri ukaba stiff, bikorana n'imitsi yose y'umubiri, y'ubwonko, ahantu hose arastiffinga, umubiri uramuhagurukana, bigahagarika ibitekerezo, bigahagarika n'ubwenge, ku buryo biba bikeneye ko nk'uko Bibiliya yavuze ngo kubwo kwirinda gusambana, buri mugore wese na buri mugabo wese agiriwe umugore n'umugabo. Yego. Biba rero bikeneye ko abona ya mibonano. Yego. Akaba ari igonda ya mitsi, igonda wa mubiri, ubwonko bukanezerwa, akaba satisfied mu buzima bwe bwose. Yego. Ni ukuvuga rero iyo bitabaye gutyo, umugabo ntazishima, umugabo ntazanezerwa, umugabo n'abana mwabyaranye ashobora kutabishimira, n'imishinga irahagarara, n'ibintu byose, n'akazi gashobora kumunanira, ashobora no kugira ingaruka z'uburwayi. Kuko yabuze imibonano mpuzabitsina. Kuko yabuze imibonano gusa. Ibyo rero abagore iryo banga ntago barizi. Nta nubwo bazi ko abagabo ariko bateye. Abagore benshi ntago bazi ko ariko abagabo bateye. Akazi kakakunanira kuko wabuze imibonano mpuzabitsina.
ntabwo uba uri relaxed ntabwo uba wishimye icyo gihe abenshi niyo mpamvu bajya hanze rero kujya kwikemura akabazo kandi nyine Bibiliya ivuze yego ngo kubwo kwirinda gusambana buri mugabo wese agira uwe umugore ni ukuvuga ngo iyo umugore amwimye umubiri we aba amwohereje hanze mbese abagore bo ntabwo bajya bagira icyo kibazo iyo batabonye umugabo ngo bumve nyine batanezerewe batishimye abagore benshi nyine kubera ko baba batarakitive kuri icyo kintu ashobora kumva atishimye atanezerewe kubera ko umubiri we nawe ntiwabaye relaxed kuko imibonano ifite akamaro ku bantu babiri ku mugore n'umugabo ariko kubera umugore ko umubiri utamutwaza igitugu ntago abyumva burya se ntabwo umutwaza igitugu ntago umutwaza igitugu yego ntago umubiri umutwaza igitugu bitewe na hormone ze kubera ko ziba zitarakitive cyane ku bushake bwinshi bwo hejuru hanyuma nubwo aba atabizi ariko bifite ukuntu bimugiraho ingaruka ko hari ibigomba gusohoka mu mubiri bitasohotse hari umunezero misinga nawe yagombye kubona atabonye ariko atazi ibyo ari byo ni ukuvuga ngo abagore ntabwo babikorera ubugome abenshi babikorera ubutamenya noneho umugabo we abazi ko abishaka nk'uko abishaka abazi ko ateye nk'uko ateye ndetse benshi bazamura n'ifu y'akavuga ati ubwo yanyimye buriya afite undi mugabo yahuye nawe ko ntabwo aba yumva ukuntu umuntu ashobora kumara kabiri adakoze imibonano bitewe n'uko wateye ariko nanone ntarahaba hari abagore bafite hormone nk'iz'abagabo bahora babishaka bahora nabo babishaka kenshi ahubwo akagira n'umugabo umuca inyuma urumva ibyo bibazo ni ibibazo nakira ntabwo nkubwira ngo ndimo ndageneraliza ibibazo nakira hari umugore wampamagara ambwira ati rero mama queen nubwo uvuga ngo abagabo baractive natwe mu bagore nkanjye ndactive pe ku buryo mbishaka nkumva ndasaze nkumva ndari umubiri wose no mu bwonko nk'uko ubivuga umugabo adashaka kubikora yarambwiye ati umugabo wanjye tugishakana twarakundana ariko bigeze aho akajya nca inyuma kandi mpari nta n'ikintu namwimye akajya no mu bakozi nkamufatana n'abakozi visa akajya no hanze hose nakubwira yarangiza yagera mu gitanda namukoraho akankubita ukuboko ati natwe dufite ibibazo ariko urumva nyine igituma mvuga ku bagabo cyane ko aribo bahura n'ingorane cyane ni uko aribo benshi kuruta abagore bameze gutya mama kwi impamvu nayo ndangayeho gatoya hari ubushakashatsi nabonye bugaragaza ko ngo 25% bugaragaza ngo iyo umugabo n'umugore bari gukora sex cyangwa bari gutera akabariro uwishima cyane ni umugore kurenza umugabo bigaragaza ngo umugore ngo arenzaho 25%. None ngo ikindi ngo umugabo icyakura ngo kuna umubwira ko ngo abikora neza ngo afite umubiri mwiza ngo bigatuma nyine ngo ashaka ibyo ngibyo bivugaho iki byuko ngo abagore bo bishimira cyane imibonano mpuzabitsina kurenza iyo bari muri icyo gikorwa kurenza abagabo. Urumva ngewe ikintu njya nkunda kuvuga nkunda no kwigisha ni ukugira ngo nigishe abagore kuva mu rujijo n'ubutamenya yego kugira ngo bamenye ko icyo gikorwa n'aba ari icyabo kandi ari icy'abantu babiri yego ntabwo ari igikorwa cy'umuntu umwe ntabwo ari igikorwa kibenefiting umuntu gishimisha umugabo gusa nta nubwo buri gihe umugabo ari were gukubwira ngo ni nayo mpamvu usanga babafata ku ngufu yego ni ukuvuga ngo nawe ubishaka uramubwira hari sinya umugore n'umugabo babwirana rero kubera ubwo butamenya ubwo umugore yabwira umugabo ati mya why not akabigenza akabivuga mu buryo uko wabivuga uko ariko kose ari umugabo wawe washyingiwe mu buryo bwemewe uko wabivuga ko ariko kose ku mugabo nta kibazo yego ku mugabo nta kibazo ahubwo unabimubwiye yagushimira yagukunda yagukorera ibyo ushaka byose nta soni biteye niswe cyo abagore bagira isoni nyine sinzi niba baba batumva ko nyine ari uburenganzira bwabo niba bumva ko ari ugusambana nyine izo soni z'abagore nizo nshaka gukuraho ku mugabo we nta kizira kuki se ubundi byaca mu majeste wamubwira uti gahunda uyu munsi nize ko tuyikora ubwo se ntuba wavuze watubwiye amajeste kuki byaca mu majeste oya nyine
niba umuntu nyine afite isoni azi ngo ni ikinyabupfura aricyo nita ikinyabupfu yego n'ayo majeste wayakora niba udashaka no kuvuga. ni umugore abigenze gute rero yitegure gute kugira ngo wenda uwo munsi uze anategura umugabo we ate kugira ngo icyo gikorwa kize kugenda neza icyambere nawe abyishimemo? icyambere cya byose ni ukumenya umugabo uko ateye n'ukuntu iyo abuze iyo mibonano ahura n'ibibazo. Yego. Ibibazo ariko birimo n'indwara, birimo n'urupfu, birimo n'indwara koronike za zindi zidakira. Noneho namara kubimenya amenye ko hari igikorwa gihuza abantu babiri kikabagira umwe. Niyo relationship bafitanye, niwo munezero wabo. Gerard njya nkunda kuvuga ngo niba hari ikintu cyiza kinezeza abashakanye ni imibonano ikozwe abantu bazi agaciro kayo, bayubashye, bazi ko ari igikorwa Imana yaremye kugira ngo abantu babiri umugore n'umugabo banezererwemo. Kubyara n'ibindi ni results ziza nyuma. Yego. Ni nayo mpamvu abantu bamanika amaboko bagasezera tubyaye cyangwa tutabyaye nzakomeza nkukundi. Yego. Ntago abantu bahuzwa n'abantu, ntago bahuzwa n'ibintu, bahuzwa n'icyo cyonyine. Cyonyine bitabaye ibyo umugabo yashaka umutetsi, hari abantu bafite amafaranga hano agashaka umushefu ajya mutekera undi akamumesera undi, nicyo cyonyine kiba cyaraguhagurukije wanyu ugiye gushaka. No gutera akabariro. Gutera akabariro. Yego. Ni naho tugera. Bibiliya iravuga ngo umugore w'umutima yubaka urugo rwe n'amaboko, ariko umupfapfa ararusenya. Bibiliya ikavuga ngo ntimukirimbishe umurimbo w'inyuma, ngo ahubwo umurimbo wanyu bagore ujye uba imbere mu mutima uhishwe. Nibyo ngibyo. Imbere mu mutima ubwo nukuvuga muzi abantu mumenye kubikora neza. Mugire wisdom, mugire ubwo bwenge. Yego. Umenye ko ari bwo buzima, umenye ko ari cyo kibahuza. Umenye ko ari wo munezero w'umugabo wawe, umenye ko ari we byishimo byawe nawe. Yego. No kuvuga ngo rero iyo mukoze icyo gikorwa mukagikora muza agaciro kayo, munezerewe, mwishimye, mukundanye, mwabwiranye amagambo meza, mwateranye imitomo, nicyo kintu kiryoha hagati y'abakundanye. Niho umunezero ushingiye. Ariko niba hari ikintu kibi gikorwa nabi kikitwa gufatwa ku ngufu, ni imibonano ikorwa abantu batakundanye, batumvikana, batavuganye neza, batazi n'agaciro kayo. Yego. Rero abagore ndabahugurira kugira ngo niba koko ufite n'izo hormone ziri dormant, zisinziriye, ukaba wari ufite n'ubwo butamenye, ndagira ngo mugore unyumva ku nkuru yanjye, uyu munsi niba ubimenye, nta nubwo ari ngombwa ngo umugabo aguterete. Umugabo ashobora kukugurira amayinite kuri telefone bukira utayamuvugishije. Uyavugishije abagore bagenzi be, wivugishije abandi agashiraho. Ntumusuhuze, tubwire rero ukuntu umugore yatereta umugabo we bibanira akamufata neza, umugore mu ubwo buryo ku buryo nagera muri cya gikorwa akigiremo yishimye yumva ko ari ngombwa. Noneho erega urukundo ni nka ziriya ndabo ubona Jara. Yego. Izi za hano muri Sand Park. Ruravomererwa, ruruhirirwa, rurategurwa. Umunsi umugore awugenze gute kugira ngo umugoroba we umugabo ataha avuga ati akazi ndagakora tu? Njyewe icyambere nubwo wenda ndimo mvugira ku bantu byamaze kugera ahantu. Yego. Byamaze gupfa n'amakimbirane n'ibindi, ariko ntaho ibintu by'urugo bitagarurirwa. Aho bigaruriye hose icyo nkundira abashakanye biragaruka. Aho bigaruriye hose no kuvuga ngo mukibyuka. Yego. Urukundo rutangira mukibyuka. Yego. Ugasuhuza umuntu, baramutse sheri. Ubundi Sara we. Yego. Umugabo yamwitaga umutware. Urumva? Yego. Nkunda kuvuga ngo niba hari ikintu icyubahiro cy'abagabo, niba hari ahantu gishingiye, hambere ni ku mibonano. Yego. Ubwo rero abagore babaza ngo se dupfukame, ngo se umugabo bamwubaha gute? Hambere ni mu mibonano. Umugabo wamuhaye neza umubiri we, akinjoyinga, akamererwa neza. Ibindi nta yanabibona. Ibindi yanabigufasha. Yanakorohereza. Nta nubwo na ya mahane tuvuga abagabo bagira ayagira
yabaye satisfied no kugira ngo azagusiga ajya gusambana wamunejeje mu gitanda biragoye cyane uwo mugabo wamusatisfyinze akagenda agasambana yakubitirwa inkona atazi umubare wazo. Abagabo tubona bafite imishi hano hanze abenshi mu gitanda biba byarapfuye. Umugabo wabuze sex, umugabo wabuze imibonano. Yego. Abakozi ku kazi nibo bahura n'ibibazo niba hari abayoboye. Yego. Niba ari umwarimu abanyeshuri umunsi barahura n'ibibazo. Yego. Ubwo harabo ndi kubona bagira imishi. Iriya mishi. Yego. Umugabo wabaye satisfied mu gitanda atarwaye. Yego. Ashaka kwirirwa nezerewe umunsi wose adatekereje no ku wundi muntu. Kandi aho ngaho iyo bigezeho abagore barabaza ngo ubwo se ngo ntushaka kumusatisfyinga agacaho akajya gusambana ahandi. Yego. Ibyo ntibikureba kuko Bibiri ibaza umuntu inshingano ze. Ese wazinogeje? Wazinogeje iza ku ruhande rwawe byagenze neza. Yego. Hanyuma niba uzi ko wisuzumye ukaba byagenze neza akagucaho akajya gusambana akabirengaho buri muntu azibara. Iyo ni indi ndwara. Iyo ni indwara. None se mbwira warutubwiye ngo abyuke mu gitondo asuza umugabo we. Erega wambajije byinshi cyane. Ako nawe ubanze iki kiganiro kikuryohera. Kitaryohera. Yibwirwa n'umuntu ubizi neza nta mpamvu. Ubundi njyewe sinumva n'ukuntu umugore ahamagara umugabo mu izina rye. Ngiye ibyo bintu sinabyumva. Ngo Jaradi kubera iki se? Oya. Erega hari ibintu byuhira urukundo. Kuhira urukundo se aya mazi y'imbuto basuka imbuto cyangwa bino biti biri hano. Kuhira urukundo ni amagambo meza. Umugabo wawe watoranyije mu bandi wakunze ku isi yose. Ni unique. Yakabaye unique ku izina ku bintu byose. Abantu bose bamuhamagara Jaradi wenda n'umushakira kandi kumwihariko. Umwita izina rusange no kubera iki. Cyangwa ugasanga yamwise Daddy. Oya iryo ni izina ry'abana. Ni kwa kwanga gutegeka ururimi kuvuga ibintu byiza. Ariko iryo zina ryohira urukundo kandi nawe ararikwita. Nawe ararikwita. Ntabwo ari umugore gusa bishinzwe. Akabyuka ukamubwira sheri waramutsute. Yego. Mugabo wanjye mwiza waramutsute. Cyangwa se umugore wanjye waramutsute. Umugore nkunda natoranyije mu ni tuntu duto tugamba ariko ngo turagora cyane. Turushya abanyarwanda. Turushya abanyarwanda ku mpande zose. Yego. Ariko twiza pe. Waramutse neza. Niba ari n'igikorwa mwakoze kikabanezeza umubwira uti rwose naryohewe wandyohereje. Umenye gushima umuntu mumaze kugikora. Gushima ni umuco mu busanzwe. Ibyo rero nyine abagore bo nyine nabo bakunda amagambo meza anyura amatwi ariko n'abagabo barayakunda. Dore y'abagore ukuntu aba ameze. Kumubwira umugore wanjye ndagukunda uri mwiza. Ibyo bintu uzi ko nkukunda wibuka ko nkukunda mbikwibutse. Ariko abagabo ushobora kumubwira uti biriya bintu bikora neza kurusha abandi bagabo. Abagabo bashaka kubabwira ibyo nibyo nasomaga rero. Iby'ubutwari. Uti uri intwari nkunda ibitekerezo byawe. Nkunda uko ukora akazi kawe. Yego. Mbona uruta abandi bagabo bose. Mbona ari we mugabo. Pana twatuntu turi sweet cyane. Apana sweet tw'abagore. Yego. Ariko abagabo ni iby'ubutwari nyine. Buriya ushobora kumubwira uti abagabo bose rwose bakora ibintu ariko nta muntu ndabona ufite ubwenge nk'ubwawe. Mbona uri intwari inama zawe ndazikunda n'ingenzi. Ntabwo ufite si. Ukamwereka ko ari byose kuri wowe. Ukamwereka ko ari byose kuri wowe. Ushobora no kubivuga se wumva atari byo umubeshya. Oya kubeshya ni icyaha. Yego. Utabifiringa rwose no kubivuga wabireka. Waba ari ikindi kibazo. Cyari ikindi kibazo. Ese mbwira mama kwi iyo abantu bari muri cya gikorwa cy'abashakanye ubwo ngubwo kuko niyo sije yacu y'uyu munsi. Mu gihe umugore we atanezerewe. Umugore ntabwo afite uburenganzira bwo kubwira umugabo ati ntabwo nkorera neza. Reka mpavugeho naho. Nshima Imana yanyuje mu bintu byinshi kugira ngo nzafashe imiryango myinshi. Yego. Ibi bintu mvuga ni ibintu nagiye nigishwa n'umwuka wera aribyo bita wisdom. Yego. Ntabwo ari ibintu nigiye ahandi hantu. Ubwenge. Ni ubwenge Imana yampaye buyiturukaho. Urumva abagabo
kubera ya mibiri yabo iri active yego ikora cyane ishaka cyane nigeze kukubwira ukuntu Rick Warren bamaje bati ko duhora dushyushye mibiri duhagurukanye ubwo si icyaha si icyaha nicyo kigaragaza ko umuntu ari noma ahubwo ikibazo ni ugukurikirana icyo ishaka ukajya kugikora hatariho yego ni ukuvuga rero yiriranwa bwa bushyuhe hanze hari abanyarwandakazi beza yego abamucaho abo bakorana urabyumva umubiri wakubita wijisha umubiri ugahaguruka yego noneho iyaje rero kuri wa mugore we yishakiye kuri wa mubiri we aza nyine arevaredi ariho agomba we mbese kubwe yaza mukabanza mukanabikora ibindi bigakomeza yego habo kubera nyine mu rugo haba hari twinshi n'ibiki ni hahandi ashobora kuza yahagera ugatangira kumubwira iby'inyanya iby'umukozi ibyabaye uwo munsi atabyumva ariko none ndashaka kumenya mama umbwira iki kintu mu gihe bitagenze neza umugabo atabimukoreye neza niho nshaka kugusha niho nshaka kujya buriya ntabwo nabyibagiwe noneho ni ukuvuga ngo bra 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 bagejeje igihe cyo kuryama kandi biba byanatinze abayihanganye bikomeye yego first time ituru ya mbere ku mugabo nako kanya kubera ko nubundi aba ameze nkaho birangira vuba kibumbiro cyapfanya amazi yego birangira vuba ako kanya noneho kenshi yari wa mugore utari active cyangwa ngo agire icyo abwira umugabo niba arangije we yumva ariho akitangira yego umugabo ariryamira kuko kiriya gikorwa kirabananiza ni nko kwiruka imisozi cyangwa kwiruka ibirometero cyangwa bavuga ko ngo ari siporo ya mbere inaniza yego kubera ko aba abaye satisfied nyine ya mitsi igonze yanezerewe ahita yiryamira yego ubwo rero biba bisaba ko umugore nawe amubwira ati mugabo wanjye ndagushaka ashobora no kutabivugisha umunwa akamwegera akamuryoshya akongera yego agasubira muri ya modo rero abagore benshi bapfira kuri inshuro ya mbere yego kandi bitewe nabo n'ubutamenya yego bivuze ngo umugore niwe agakwiye kubigiramo uruhare rero ku nshuro ya kabiri umugabo aba yarangije ibye yego umugore aba agomba kwirwanaho ku nshuro ya kabiri umugore atirwanyeho abenshi usanga bahera kuri ako gusa yego ku ya kabiri wenda ku muntu utari kubyumva neza bivuze ngo umugore ashobora kuba kunezerwa noneho ku ya kabiri yanezerwa kuko umugabo ntabwo igikorwa kirangira kwa none yego umugore noneho ashobora kwinjoyinga akanezerwa bose bakongera bagatangira bushya bakanezerwa bivuga ko ngo umugore nibyo numva bakunda kuvuga ngo umugore icyo gikorwa kitagenze neza ngo ahorana umushiha ahorana umwaga ngo ashaka no kumena n'ibintu bitewe n'uko nyine ngo umutwe bitagenze neza nyine n'icyo gikorwa kitagenze neza nibyo cyaba ntabwo ari byo ku bateye nk'abagabo ku bafite hormone hari hormone umugore n'umugabo basangira yego ariko abayifite ni nka 2% cyangwa 3% urumva ko ari bakeya rero urumva iyo iki gikorwa kitagenze neza umugabo akarangiza umugore akibishaka nawe umubiri uramurya yego nawe aravunika arababara rero ashobora kugira umushiya ashobora kumva atishimye ashobora kumva atanezerewe ariko wenda ntanabimenye ntamenye n'impamvu yabyo ariko abagabo bo baba banabizi abazi n'icyabimuteye yego kandi nanone na ba bagore nabo badafite za hormone ziri active nabo bafite ukuntu nyine kubera nyine nta munezero afite mu rugo nta gikorwa cy'abashakanye ikibahuza ntikigenda neza indirectly mu buryo bumwe cyangwa ubundi nawe afite ukuntu aba atanezerewe afite ukuntu ashobora kurwara n'ibibyimba ashobora ukuntu nawe ashobora kugira na infection z'ibintu byamuhezemo nawe akaba hatanezerewe ariko ntazi impamvu yabimuteye ariyo mpamvu turi aha kugira ngo bizakemuke byanze bikunze ababikeneye wenda twavuze ku ruhare rw'umugore kugira ngo cya gikorwa kigende neza wenda tugana ku musozo umugabo we aprepare gute umugore we amutegure gute kugira ngo atikunda gusa igikorwa kinagende neza wenda no ku mugore urumva bipfira kuri ya nshuro ya mbere
kuri ya nshuro ya mbere ko umugabo aba ameze nabi ntagira umwanya wo gutera umutombo yego agiye kuvuga n'amagambo abiri yahita birangirira aho ngaho adakoze n'igikorwa noneho byarangira na wa mugore nawe ntamufashe akumva aramuhimye akumva ni ubugome ariko nyine kubera ko bataziranye niyo mpamvu umuntu agomba kumenya ati umugabo wanjye kuri iki gikorwa ateye ate umugore wanjye kuri iki gikorwa ateye ate abantu bakamenyana bakanafashanya rero ubwo urumva ni ikibazo gikomeye ntabwo byabamo hatabamo bonde hagati yanyu hatabamo bwa bufatanye bwa rukundo nkeka ko ibyo ngibyo bitabaho hagati yanyu mutari inshuti mudafatanya hari imiryango usanga umugore ari ukwe n'umugabo ari ukwe buri wese akora utwe bahurira mu gitanda ugasanga ntabwo ari abantu buzuzanya buriya biba byarapfiriye aho jara kenshi niho bipfira mu gitanda niho bipfira mu gitanda niho bipfira kuko nakubwiye cyangwa nabwiye n'abanyumva ko umugabo wabuze umubiri we yego mu gitanda cy'abashakanye ntashobora kugukunda ntashobora kukubaha ntashobora kukunezererwa uburutwa n'umukozi mu rugo yego niho bihera rero ugasanga abantu bubakiye kuri iyo fondasiyo y'ubutamenya ku mugore ntazi ko hari nabyo byabyishe kuko njya mpamagarwa n'abagore benshi babonye nk'inyigisho zanjye nk'izi cyangwa ku isanamitima akambwira ati mama burya niko bimeze niho twabyiciye yego ugasanga ari ikosoye akavuga ati nishe umugabo ntabwo nabimenye cyangwa aho nigisha muri bridal shower yego kenshi mba nsa nk'uwigisha umugeni ariko abagore nibo baprofita cyane ku buryo banshimira bakamwira mama wanyubakiye urugo wanyubakiye mpora muri za felicitation yego ariko nyine nkuko njya mvuga nta muntu uhaguruka agiye kubaka ashaka gusenya yego ariko ubutamenya Bibiliya iravuga ngo bazamenya bate nta wababwiye ibindi bintu byose abantu babijyamo barabyigiye ukajya gusaba akazi uri qualified yego ariko urugo nirwo bahagurukana ngo amajyambere n'ibiki ngo bagiye kubaka urugo kandi atari byo by'ingenzi biriya fazari wabireka ariko ukamenya nabishakana n'umugabo ibyo ngibyo mwabishakana n'umugabo urumva rero ya miryango itumvikana kenshi inshuro nyinshi 90% nego ukabya ngo 100% kenshi niho bituruka yego umugabo ntaba agishaka no kukureba niba utamusatisfyinga mu gitanda niba wari mwiza ntanabibona niba wari umunyabwenge ntabibona niba winjije amafaranga menshi mu rugo ntabibona ahubwo atangira kubona ko unayamusuzuguza ibintu bitangira kuba imverise bigacanga ariko icyiza cy'urugo nanone ntaho bigera ngo uvuge ngo amazi yarenze inkombe ntaho bitagarurirwa nuba banyumva bakosoye burya abagabo ni abana beza aho ukosore nta kubaza ngo wabyigiye nta matiku nta kubaza ngo hari umugore wampamagara ambwira ati mama umugabo wanjye kubonye yaguhenga yego ati kuko ni wowe umwubakiye yego ati umugabo wanjye wabaye marayika nkaho yavuze ko nabaye marayika we yego ahubwo yavuze ko nabaye marayika w'umugabo kandi umugabo si wunzi ni wunzi ati ubu ibintu byasubiye mu buryo namenye aho nabyiciye ndakosora umunezero urahinda ati kandi nigeze kumubwira ko hari umugore wankansorinze ati rimwe tuzaza mukwereke nuko urumva hari akantu gato ntumvise ni gute umugabo ataba satisfied muri icyo gikorwa cy'abashakanye kandi yabikoze birarangira hari ikindi umugore aba agomba kurenzaho ni izindi tekinike zindi aba agomba gukora kugira ngo umugabo anezerezwe n'icyo gikorwa ntabwo njya nigisha sitayiro njya nkunda kuvuga ngo ahari urukundo ibintu birikora yego bino bintu nta n'umuntu uba ukwiye kubyigisha undi kuko hari urukundo igikorwa cy'abashakanye kirikora ubwacyo bivuze ngo umugore n'umugabo bagomba kubyiga bakabyigisha barabyigisha cyangwa wenda bashobora no kwigira ahandi nta kintu kitigwa wenda bakiga sitayiro zishobora kubanezeza badakoze ibirenze uko Imana itabigeniye ariko mu by'ukuri ibyinshi birikora yego birikora nk'uko umuntu batamwigisha ngo batereta gute se ujya kubwira uti umukobwa ngo ndagukunda kugeza ku rwego rw'aho uzasha hari aho babyigisha ntaho babyigisha iyo wakunze umuntu birikora rero umugabo nyine icyo navugaga kutaba satisfied ni ukumwima umubiri we
yego aya kumwe mu mubiri we abagore benshi nyine kubera ko abataza agaciro kabyo aramuhima ahura na twa tuntu twose koko yarushye mu by'ukuri yarushye yahuye n'utuntu twinshi nitwe tubyara nitwe dutwita nitwe turera imiryango akazi ariko ku mugabo ibyakuruhije byose icyo gikorwa kitagenze neza waruhiye ubusa kuri we nizera ibyo wakoze ahubwo wenda wari gukora bike kiriya gikorwa kikagenda neza ibindi nawe akabikora urumva hari umugore umwe wambwiye ati najyaga nanjye ngira gutya umugabo twagera mu buriri nkavuga ngo ndarushye kandi koko mbanushye yankoraho nkamwigizayo atarampima arambwira ngo sinshaka kurya ibiryo by'umukozi sinshaka kwambara imyenda y'umukozi yameshe sinshaka gutererwa ipasi n'umukozi kandi bose barajya ku kazi ati nkibaza igihe ndi buvire ku kazi twinjira rimwe n'igihe ndi butekere ibiryo ari buri atari ko aho namenye icyo kintu nkagihindura ati yarambwiraga ati yari kurajya guteka ntabwo twashatse abakozi kuko kiriya gikorwa cyagenze neza nanone abagore iyo babyaye cyangwa batwise babigira urwitwazo nanone ugasanga niba yamaze kubona umwanya munini arawuha umwana n'iby'umugabo ntiyongere no kubyibuka noneho ugasanga umwana na se barafuhirana ise agafuhira umwana kubera ko yamutwaye umugore we umwana we agafuhira se kubera ko yamutwaye nyine ukuvuga ngo icyo gikorwa iyo kitagenze neza buriya ahubwo yanakubwira ati umwana nk'umukozi cyangwa ashaka kumushyira ariko bikemura ibibazo hari umuntu ujya uvuga ngo abagabo turi nk'abana niko bimeze urumva buri umugabo ashaka umugore n'umwana bashaka uwo mugore nyina ari we nyina abagabo ngo ni nk'abana nawe niko byemera ntabwo ari nk'abana mu bwonko ariko ni nk'abana kuri icyo gikorwa cy'urukundo bakunda affection cyane mu buriri ariko ibindi byo burya byagenze neza n'ibindi yabyikorera niyo pasi yayitera ariko ngo yageze haramubwira ati ubu ukazinduka undenga uzinduka ujya he abakozi ntibahari urajya gutera ipatsi ushiramo amaraso ushaka iki twarashatse abakozi duhemba biki ubwo byabaga byagenze neza mama kwineka tunasoreza ahangaha ni ikiganiro nzi ko kizubaka ingo nyinshi kizubaka abantu benshi byumwe ko ukunda kwibanda ku badamu nkeka ko hari benshi cyane bazaguhamagara bakubwira ko byagenze neza bazagushimira bakubwira ko byagenze neza nk'ibisanzwe benshi nzi ko baguhamagara bigaragaza sinzi telefone ariko mbona commentaire z'ibiganiro byacu muri iki kiganiro mama kwereka mvuge nti mwakoze cyane bifuza ibiganiro byinshi cyane birenze byo mu Queen mwabasanga kuri Isanamitima TV kuri YouTube wanditsemo gutyo ukandikamo Isanamitima byonyine ubona ibiganiro bitandukanye bya mama Queen utarakora subscribe ushaka kwikora muri kano kanya kwa mama Queen kugira ngo ujye ubona ibiganiro bye yego mama Queen kugira ngo wenda dusoze nta guciye mu ryo uvuga hari akantu nashaka kuvuga gato ubundi inkuru yanjye nabaye first kugira ngo nyivuge ntago numvaga nshaka kuvuga ibintu by'urushako kuri YouTube cyane ariko nahaswe n'umwuka wera kubera Imana yari izi ko nzafasha abantu benshi muri iki gihe ni nayo mpamvu yaretse mbinyuramo ntabwo naje hano kwimena inda naje kugira ngo inkuru yanjye ifashe abantu benshi kandi noneho abantu benshi banyisangemo banyiyumvemo ko buryo utanyuze mu kibazo ntushaka kumva umuntu ushaka no kumuhutaza ushaka no kutamuha umwanya ariko mu by'ukuri wavuze uti buriya barampamagara pe ari benshi cyane banduhukiye hari benshi ngira inama abantu benshi ngira inama ingo nyinshi hari n'abavuga bati mama Queen kutatubwira byose muri comment narabibonye buriya umuntu yavuze byose aba ari nyirabishwe ntabwo uvuga byose ngo uranguze ntabwo uvuga byose ngo ni ka guideline nahaye abantu kugira ngo abantu bumve ibyo nanyuzemo noneho banyisangemo ari abagiye kudivorce babihagarike ari abadivorishije bamenye ko babyitwaramo
mbese niyo mpamvu ndi hano kandi nyine ngira ngo nabaha nimero yanjye n'ubundi abashaka kumpamagara. Yego yivuge tuza no kwishyira hasi. Yego 0788 41 76 niyo byose niyo WhatsApp niyo byose. Yego mama kwimwakoze cyane. Namwe mwakoze. Iguriro ni handi dushobora kuba twagurira kuri Alibaba, Amazon, AliExpress n'ahandi hatandukanye cyane cyane kuri bya bikoresho nk'amatelefone, amamashine, imyenda yo kwambara, inkweto n'ibindi ukeka ko wagurira hanze y'u Rwanda nko muri leta zunze ubumwe za Amerika, mu Bushinwa, muri Dubai n'ahandi hatandukanye. Ari ukuntu kera n'uyu munsi harimo abantu kibikoresha, ugasanga ugiye gutega umuntu uzava muri leta zunze ubumwe za Amerika ntuzi ngo azaza ryari, azajya mu Rwanda ryari. Uyu munsi rero biroroshye, ushaka kujya kuri iguriro mu minsi 7 na 14 icyo wifuza cyose kiba kikugezeho. Ni kuri 0781 81 61 80 ubundi icyo wifuza cyose ako kanya kiba kikugezeho.